Ibi byiza ko dukurikiye muri iyi video reka turebere hamwe ingeso za mu gitondo zangiza impyiko zawe. Urabizi abantu benshi bagira ingeso rimwe na rimwe bita ko ntacyo bitwaye, kandi mu by'ukuri izi ngeso bagira za buri munsi za buri mu gitondo zagenda zangiza impyiko zabo ubucece. Ahangaha ni nkwibutsa ko impyiko zawe ntabwo zangirika ngo uhite ubimenya ku kanya. Oya, iyo 80% by'impyiko zawe zangiritse nibwo utangira kubona ibimenyetso. Niyo mpamvu ugomba kwita kuri iyi video ukumva ibyo ndi kugusobanurira kamwe ku kandi, kugira ejo n'ejo bundi utazasanga impyiko zawe zangiritse utabizi. Nje nitwa Dr. Safari Bizimana, mbashimiye kuba mudukurikiye. Nimba ari ubwa mbere ubonye video zacu, ibuka gukanda kuri subscribe, ukande kuri like. Nimba ari n'ikibazo ufite, jya wibuka wandike muri comment ikibazo cyawe tugusubize. Okay, reka nkubwire rero. Urabizi impyiko ziri muri bimwe mu ngingo ziba mu mubiri wacu zikora cyane. Impyiko nizo zikora umusemburo bita erythropoietin utuma umubiri wawe ukora amaraso. Urumva rero iyo impyiko zangiritse amaraso yawe aba make, kandi amaraso yawe abaye make bigenda gute? Urapfa nyine, si byumvikana. Impyiko zawe nizo zikontrola umuvuduko w'amaraso. Impyiko zawe zangiritse umuvuduko w'amaraso uba mwinshi, waba mwinshi ukarwara stroke, ukaba paralyze, bikarangira upfuye cyangwa ukajya ugendera ku kagare. Ibingibi wari ubizi. Impyiko zawe nizo ziringaniza amazi mu mubiri wawe. Iyo zangiritse ubyimba umubiri wose, ugatangira kubyimba ibirenge, mu maso n'ahandi. Birangira bigenze gute? Birangira binanije umutima wawe, umutima ukabastinga, byahereye ku mpyiko zawe. Niyo mpamvu iyo ndi kuvuga ibingibi ntujye ubifata nk'aho ari imikino, ubifate nk'aho ari ibintu byoroheje. Biba ari ibintu bikomeye ugomba kwitaho, kuko iyo udatangiye gufata impyiko zawe neza, ejo ugatangira kugaragaza ibimenyetso, ubundi ibimenyetso biza byamaze kwangirika nyine. Okay, ibi rero uvuga ngo nje ndwaye impyiko, ngo ndwaye impyiko, izo ntabwo ari impyiko uburwayi. Ibyo uburwayi ni imiyoboro y'inkari. Iyo uri kubabara ngo nje ndwaye impyiko ndi kuribwa hano, ngo ndwaye impyiko ndi kuribwa hano, ubu aho ngaho ikibazo ugifite mu miyoboro y'inkari. Ni nk'udutiyo tuvana inkari hejuru mu mpyiko tukamanuka tukazijyana mu gago k'inkari hariya hepfo kugira uzinyare. Rero impyiko zawe igihe zangiritse ntabwo wumva ngo uri kuribwa hano, reka turumvikana, keretse nyine wakoze impanuka bakakugonga impyiko yawe ikangirika. Okay, rero ibyo tugiye kuvuga hanga genda ubyumva buhoro buhoro. Ingeso ya mbere abantu bose bahuriyeho benshi cyane ni ukubyuka mu gitondo ntunywa amazi. Iyo wabyutse mu gitondo ukirengagiza kunywa amazi, uba uri kwirengagiza ubuzima bwawe. Kubera iki? Ijoro ryose impyiko zawe ziba zaraye zikora iki? Ziyungurura uburozi, ziyungurura amaraso, zitunganya ya misemburo, zikora ya misemburo ya erythropoietin ituma ugira amaraso ahagije, zituma umuvuduko w'amaraso utajya hejuru cyangwa ngo umanuke cyane, mbese zirinda ubuzima bwawe kugira ubeho wowe. Hanyuma wagera mu gitondo ukabyuka nkaho nta kintu cyabaye nijoro, ugahita wigendera ngo njye amazi antera iseseme, ngo njyewe yamaze gutera iseseme. Ariko iyo seseme uri kwiratana niza kugeza ahantu habi, ujye kuri dialyse. Ese uzi igiciro cya dialyse? Ubundi se dialyse urayizi? Handi impyiko zawe ziba zangiritse ukajya ujya kwa muganga buri cyumweru kugira bafate imashini bayihuze n'amaraso yawe, iyungurura amaraso yawe ku mwanya w'impyiko zawe. Gukora dialyse imwe umunsi umwe ni 100,000 nimba utabizi. Kandi iyo dialyse igufasha mu myaka 4 gusa, nyuma y'imyaka 4 kenshi imyaka 5 uhita upfa nyine. Kubera iki? Impyiko zawe warazikinishije, ntiwazifata nk'ingingo z'agaciro, ziragutenguha nyine. Urumva, jya unywa amazi buri mu gitondo, nta bintu birenze. Nimba ugira iseseme kubera kunywa amazi, tangira kutuzi duke, ujye unywa utuzi twakazuyazi, ugende unywa duke. Ntuzatangire ngo umunsi wa mbere uzanywe igikombe cyose ngo litiro y'amazi. Oya, tangira ku gakombe kamwe, igice cy'igikombe. Umunsi ukurikiyeho unywe agakombe kose, umunsi ukurikiyeho unywe udukombe 2, iminsi icyumweru kizarangira ushobora kunywa 2, maze ugende wongera kugeza ubwo uzajya wumva nawe hari impinduka zabaye mu mubiri wawe. Naho ibyo bintu uri kwiratana ngo njyewe ngo niyo nywa amazi ngira iseseme, ngo ubundi ndanywa amazi ndi gushaka iki?
ntabwo uzi ibyo uri gukinisha. Ikindi cya kabiri, irinde kurya ibiryo birimo umunyu mwinshi mu gitondo. Kubera iki? Mu gitondo umubiri wawe uba ukeneye amazi menshi, okay? Ariko kumara kunywa amazi ukarya ibiryo birimo umunyu mwinshi nanone, uwo munyu utuma ya mazi yawe agabanuka vuba vuba mu maraso, ugasanga ayo mazi wanyweye nta n'icyo yakumariye, kubera ko nyuma yo kunywa ayo mazi wahise urya umunyu. Ni nkaho wasutse amazi mu ndobo ipfumutse, aho ngaho ntacyo baba wakoze. Niyo mpamvu mu gitondo ugomba kwirinda umunyu mwinshi cyangwa ibiryo birimo umunyu mwinshi. Ibiryo birimo umunyu mwinshi subizi se, ni amasambusa, biriya bintu abantu bamenyereye, amajambo, amasosison n'ibindi byinshi biba birimo umunyu mwinshi, biriya biryo byose biba biri mu bicupa waguze mu mabutike n'ahandi, biba birimo umunyu mwinshi. Rero ugomba kuwirinda. Ikindi cya gatatu ugomba kumenya, iyo wabyutse mu gitondo umubiri wawe uba wamaze amasaha arenga 6 uryamye ahantu hamwe, amaraso yawe atari kumuvinga. Uba ugomba gukora ka movement byibuze iminota 30 mu gitondo kugira amaraso yawe yongera atembere. Kandi iyo amaraso ari gutembera vuba vuba, nibwo n'impyiko zawe ziyayungurura zigakuramo uburozi, zigakuramo imyanda, maze umubiri wawe ukirwa umeze neza. Urumva se ubyutse mu gitondo ukamara kunywa amazi, wamara kunywa amazi yawe ugategereza iminota nka 15, maze ukajya gukora kamucaka hariya muri salon cyangwa hanze mu kibanza, ugakora kamucaka, ugakora ka movement. Wamara gukora ka movement, maze ukajya hahandi muri sala yawe ukarya indyo nziza. Indyo nziza ni iki? Indyo zirimo imboga, amagi, amasalade, n'ibindi birimo amasukari make cyane. Ibi ngibi biragufasha cyane ukarekupera ya energy watakaje uri gukora ako kamucaka kawe, hanyuma ugasanga umunsi wawe wose wiriwe umeze neza. Ariko ikindi ugomba kumenya nuko ugomba kwirinda amasukari menshi mu gitondo. Mu gitondo kunywa icyayi ntacyo bitwaye, ariko kunywa icyayi washizemo ibisukari byinshi, ukuzuza mu isukari, ibikoma wuje mu isukari, bituma insuline yawe izamuka, kandi iyo insuline yazamutse igihe kinini yangiza impyiko zawe. Rero reka kwangiza impyiko zawe. Nkwibutsa ahangaha ko impyiko zawe mu kandi kazi zishinzwe kugabanya isukari yawe. Niyo mpamvu mu miti baha abantu barwaye diabete babaha imiti ituma impyiko isohora isukari nyinshi, kugira ya sukari y'abantu bafite diabete igabanuke, isubire ku murongo. Ariko nanone ibuka, yo ushaka kurinda impyiko zawe, wirinda gufata imiti ya hato na hato igabanya uburibwe. Imiti igabanya uburibwe za ibuprofen, za diclofenac, za indomethacin n'indi miti yose igabanya uburibwe. Iriya miti ahantu yangiza ya mbere ni ku mpyiko, aha kabiri yangiza, aha kabiri ni mu gifu, aha gatatu yangiza ni mu mwijima. Urumva rero wowe uri kwangiza ingingo zizakurengera igihe uzaba utagifite agatege, hanyuma ukagenda ngo njyewe iyo ndi kuribwa mu nda ninywera ka ibuprofene bigashira, njyewe iyo ndi kuribwa umutwe ninywera ka diclofenac bigashira. Birashira, ariko bimenyere, ejo bundi uzicuza impyiko zawe zangiritse. Rero itondera iyo miti yose igabanya uburibwe. Sinkubwiye ngo uzajye uribwa gusa ushinyirize, ahubwo nimba umaze igihe kinini uri kuribwa, nimba uri kuribwa umutwe rimwe, ushobora kunywa iyo diclofenac cyangwa iyo ibuprofen. Ariko nimba uzi ko ufite uburibwe buhoraho, jya kwa muganga bareba impamvu uhora uribwa, kuko ushobora gusanga uri kurwana na kanseri aho ngaho iri gukura mu maraso yawe utanabizi, wowe ngo uri kunywa twa diclofenac ngo twa ibuprofen, kandi indwara iri gukura muri wowe yenda kukurangiza. Ikindi, menya gukontrola umuvuduko w'amaraso wawe. Nimba urwaye umuvuduko w'amaraso, menya ko ugomba kukontrola, ukafata imiti neza, ukanywa amazi neza, ukirinda umunyu mwinshi neza, ugasinzira neza, kuko ibi ngibi nibyo bituma impyiko zawe zitangirika. Ibuka, iyo ufite isukari ihora iri hejuru yangiza imitsi itwara amaraso yawe. Iyo ugira umuvuduko w'amaraso uhora uri hejuru, utuma imitsi yawe ikomera, bikangiza impyiko zawe. Niyo mpamvu ugomba kwirinda hakiri kare. Urumva rero ikindi ugomba kongeraho ni ugusinzira neza, kuko uko usinzira nabi ukamenyera
kuryama saa 8 z'ijoro ukabyuka saa 11, ukabyita ngo ngewe ntago naryama kare, ngo ntago ndi inkoko, ngo inkoko nizo ziryama kare, ngo umugabo aba agomba gutinda n'abandi mu kabari, ngo ubundi mba ndi gutaha mu rugo nk'inkoko kubera iki, ngo niko kuba umugabo. Uri kwangiza umubiri wawe, ejo ubwo bugabo bwawe uzabwicuza. Ita ku